Kwisa ineza manywa izuba riva nibwo abajura batatu barimo Babarawo Matoroshi na Robert bakubise habo muremyi Cyprien w'imyaka 22 y'amavuko aho bamusigiye umwuka mucyo utamumarije ni minota 15 kuko yaje kugwa aho yakubitiwe ni nyuma yo kubirukankana anabavugiriza induru bavuye kwiba ku nyubako iri kubakwa yarindaga umutekano nkuko ababibonye babitangarije BTN TV bapitana banyita Egide Egide ibyabaye ngo byabaye ureba byajeze baramuma yamanutse arimo kwirukankana umuntu wari wibye none hageze hano duhagaze aramufata amufashe bagera hari ku irembo bararwana noneho uwari umujura kubera ko yari afite icyo yizeye uko abagenzi be bari inyuma yamubwiye ati ushatse wanjye byonyine ndate tuzamuke kuko aho byagende aho byabereye ubwo rero ya yahise amubwira ati ngicyo nkubwiye ndekura abandi baturutse hari ahirya n'ibibando natwe twari turi aha ngaha duhagaze nyine twumvishije induru twari turi mu rugo turaza noneho twe twagize ngo wenda abasanye ibiti baje gutabara uwari wibwe umwe yaciye hari ahepfo n'igiti undaca haruguru baravuga ngo ndemurekure murekure bamukubita amaboko uwuturutse inyuma na ruriya ruti yahise arumukubitamo hano mu mutwe umuhungu yahise ataruka yitura hasi yituye hasi bose bajya hepfo na wa wundi yari arekuye yahise ajya hariya munsi y'urugo kwa mukecuru aca ahita afata urubariro araza aje kumukubita undi yabaye nk'uhaguruka asa nk'uwirukanka ageza akimukubita hano gutya mu mugongo acika imbaraga agenda akambakamba agera hariya bo bahise bamanuka birukanka bageze hepfo bongera bagaruka ngo baje kongera kumukubita turavuga tuti izo mu mukubise zo murabona ziri bumubesheho bahita bamanuka birukanka kuko twe twari turimo turavuza induru nyinshi bamanuka birukanka nyine umuntu tubona atangiye gufata imbaraga bigenda gutyo hari ikintu yigeze avuga muri icyo gihe atari yagapfuye ikintu yavuze ngo nibamuhe amazi ariko sinzi n'umuntu yabwiye hariya ngo murebe ukuntu banyishe ni icyo cyonyine hanyuma abamukubise mwaba mwabamenye hari abo mwaronze muzima dusanzwe tubabona gusa batunda imicanga dusanzwe ntabwo muzi amazina yabo nyine hari abantu batatu bari bavuye kwiba umucanga hari umuzamu waho arabafata bakunda kumuhamagara arasiye uwo muzamu abafashe yari ari kumwe na mukuru we mukuru we nyine arahaguma aho bari bari uwo rasaguma abirukankana birukankanye bamwe umuzuru umwe acukwe abandi babiri bamanuka hano muri aka gahanda noneho baraguma bariruka nawe nayumviye kurangura ngeze hepfo barakata ngengeze ibyo nari mfite mu rugo ngarukanye hano ku muhanda asanga uwo rasta afashe uwo muzuru amufashe batangira kurwana nyine ashaka kumujyana aho yize abandi babiri bari baciye aha bahita bagaruka umwe aza afite urubando runini ahita arumukubita mu mutwe haza umukecuru wa hariya aravuga ati mwaretse kumukubita uwundi witwa Babara ahita agaruka inyuma amukubitagura inkoni zo ku maguru imibando yo ku maguru njyewe na muyomba nyine twase tumufata turamuterura tumujyana hari haruguru haza umumama witwa Mamafurese aguma amuha amazi kubera ariko nta mazi yari ari gusaba bamuha amazi aranywa banamuzanira n'amataranywa aravuga ati tumujyane hari haruguru mu gicucu duhamagare ambulansi na polisi ati noneho haza umukecuru wanjye aravuga ati abo bantu se mwabirukankanye abantu bakuru nta bantu bari baharusibye ababyeyi nyine b'abamama nyine tuhita tumufata tumushyira hariya bahamagara polisi bahamagara ambulansi turategereza abamwishe ni bande mwabamenye abamwishe baraza ni bande harimo uwitwa Babarawo hakabamo uwitwa Matoroshi na Robert ukuntu twamenye amanutse haruguru uriya muhungu afashe igisambo agifatira hariya kuri ruriya rugo ubwo abandi baturutse aha ngaha babiri umwe aca hariya munsi y'iriya modoka undi aca hariya ku ntuza hariya kuri uriya mukindo uhari umwe yari afashe umujura gutya
wa hepfo yahise amukubita ukuboko w'inyuma amukubita ruba ruti bari bazanye hano mu mutwe ahita yikubita hasi agenda kamba kamba baragara ko banjye bamukubitira hari haruguru ahita gutyo abandi baramanuka aramugakoke birukana ibi bintu bibaye ku manywa y'ihanga umureba kugeza ubwo umuntu ahatakariza ubuzima nta mpungenge mufite z'umutekano wanyu impungenge twazigira kuko niba umuntu afata umuntu akamukubita ku manywa y'ihanga akagira hamwica ni ikibazo ahubwo abayobozi bagomba gucunga umutekano cyane murumva ari ikirego gikwiriye gukorwa ni ugukarishya umutekano kandi abantu batabaza bagatabara abantu bamukubise se mwabamenye bari basanzwe bitwara gusa abantu bamukubise ni abantu nyine batunda imicanga aba baturage bavuga ko ibi bibateye impungenge ngo kuko aba basore si n'ubwa mbere bakunze gukora urugomo bagahohotera abaturage nsanzwe mbabona hari hakurya muri karitsiye yitwa Matoroshi undi akitwa Babaramu ariko n'ubusanzwe bameze nk'ibirara bajyaga bakunda kurwana hari hakurya n'ubundi ni ukuvuga ngo ni abantu bamwe bagera bakanywa inzoga bakigira ibirara bashaka gukubita abantu hari n'umugore bari bateze ejo bundi bari bagiye kumwiba bamwambisha koshi kuba umuntu yakubitwa izi saha z'isaha ine z'amanywa abantu bahari abantu bakamukubita kugeza ubwo bamwica ntabwo bihangayikishije ku mutekano wanyu yewe ni agahinda kenshi kanambabaje cyane rwose nshingiye ku kuntu wa musore yitondaga araseta yewe ntumva mbabaye cyane ku mutima wanjye ku ruhare rwanjye byagenze bite nuko noneho ubwo ni ukuvuga ngo ayo makuru ukuntu nayo guha njye nabonye umuntu aza hano abana bo mu rugo bagenda bamufata gutya kugira ngo barebe ko ahagarara byanga naho ubundi ibyabaye byabereye hariya ibi bintu mwaba kuba umuntu yakubitwa ku manywa y'ihanga kugira ngo abantu bari baribuze ko impunzi ari amatora ubuze aba bana batabara abantu ku buryo nabonye naho abo bantu bari aho bicaye umuntu ambwiye ati ngo abari ntaza hano nkavuga nti bamwe baciye hepfo abandi haruguru mugafata bariya bantu ibibando bafite urubona abantu b'abana se n'abagore bari bangahe bamukubise ni batatu bonye kandi urabona ko bamukubitiye aha urabona niyo mwana mubonye kuko batuwe babazi ntabwo bamenya yuko bagize bavuga bati wenda bagiye gutabara uwo batazi ariko uwo bazi nta bakamenya ko atari we babikora mu makuru mwumvise numvise ko bamuzizaga amazina yabo ntabwo njyewe uriya mwene nyina yambwiye ko bari bari kumwe bahagaze ahantu ari abasore batatu hariya haruguru uriya yari umuzamu noneho bari kuganira baza nk'uko umuntu yazaha bakabona bari baba baramusimbukanye bamusimbukanye abandi bageze ahandi barahagarara uru rero nimba ari wo munsi wo wari wageze arakomeza ariko muri ba bandi bibye bamwe barirukanka barabariziga bageze ahangaha kuko bageze aho bari barahagarara cyangwa se wenda baba barebye aho bahagaze noneho wa wundi n'undi uri kumwirukanka n'uriya mwirukankana bageze hano ba bandi bamubonye bahita baza pupu barakubita umutekano hano wa wifashe gute umutekano ubone nta kibazo dufite ntabwo nta n'umujura ujya uva hano tutamufashe rwose mbese wagira ngo ni icyashaka kujya ngo kibe amazina yanjye banyita Karinganira Fulgence uriya akaba mukuru wanjye amakuru wumvise ko yapfuye ateye azize amakuru wumvise nabyutse mu gitondo njya gushaka akazi hano hirya mu Kagarama ahubwo ubwo noneho mu gitondo mu masaha atatu rasita twavuganaga uyu witabye Imana twavuganaga nta kibazo kirimo mu kanya mu masaha yine nibwo bambwiye ati rasita yitabye Imana iby'akazi mpita mbiva mu rugo naje nsigara aho yari ari ni uko nguko byagenze abamwishe ni bande abamwishe nanjye ntabwo mbazi ndutumva ngo ni abasore batatu bari baje kwiga umucanga arabirukanka nanjye sinari mara nyine mbyumvise tu nahindi mu Kagarama uyu mukuru wawe yitwaga nde mukuru wanjye yitwaga Habumuremyi Sipiriyani afite imyaka ingana indi myaka yo ntabwo nashaka kuyimenya mwari mutuye hano ubundi yararaga izamu hano ruguru nanjye nyine nshaka akazi k'ikinyede mba mu gihe nta n'ikibazo cyabaga muri uyu mudugudu ahubwo natwe dutangajwe
nibi bintu byabaye ahubwo hari abantu utamakuru n'umuntu yakubitwa ku manywa y'ihangu nk'aya ngaya akarinda apfa bivuze iki mbanjye nababaye ahubwo bingana n'ibintu byinshi byambibaza abandi Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga Mugisha Emmanuel yabwiye BTN TV ko ahantu hagiye kongerwa umutekano kandi abakozi ibi babiri muri bo bamaze gufatwa bagashyikirizwa ribu undagishakishwa ibikorwa by'urugomo bihetswe n'ubujura saha gusa byumvikanye aho abaturage mu bice batandukanye bakunze kumvikana bavuga ko bahangayikijwe n'umutekano wabitewe n'ibisambo bikunze kubambura bikanabashikuza binitwaje ibyuma bagasaba ko hagakwiye kugira igikorwa kugira ngo umutekano wa Rwanda urusheho gusugira ngo kandi mu gihe abajura nk'aba bafashwe bagakwiye guhanwa byihanukiriwe ibarushimwe biho kike Kevin Christian BTN TV I Kigali